kuciga mu ijambo ry'imana uko abagereranywa ariko uno munsi turibuka nanone kuko imana yabikoze utakome imana amashyi yarabikoze byagenze neza mana data icyubahiro ni icyawe none kugeza iteka ryose ijambo ryawe ntabwo icyo tuzasoma cyose mu izina ryawe twizeye kizaba kibaye cyacu turagusaba kubera igihugu cy'u rwanda data muri kano kanya tureka umuyobozi mukuru n'abayobora tugasabira perezida w'igihugu tugasabira premier ministre tugasabira ba ministre tugasabira ubuyobozi bwose kugeza ku nzego butoya kugira ngo ubwo ino manda itangiye mu ngoma data tugasaba kuzababe hafi imana mu izina rya yesu kirisitu w'i nazareti igihugu cyose tugushyize data mu buyobozi bwawe umunsi bwawe umunsi w'ubushake bwawe kugira ngo wambike imbaraga abayobozi bayobora baheze urukundo rwinshi mu mutima baheze kwitanga ku dusanzwe data muri kirisito yesu ibyo dukora byose mu izina ryawe birashoboka kandi bigenda neza niwe utanga ubwami niwe utanga ubushobozi mana tukagira kiriya gihugu kuva muri uno munsi wa none twatangaga amashimwe imbere yawe turizera kandi tuzahagarara aha ngaha dutanga amashimwe mana irangiye kandi amatora yandi ategereje turizera neza ku mutekano w'amahoro zose biva mu bushake bwawe ndizera ko uri kumwe n'abanyarwanda nizera ko uri kumwe n'abayobozi nizera ko uri kumwe n'igihugu cyose nizera ko uri kumwe n'ibihugu byose bya gahunda nizera ko uri imana nziza dusaba kumva kandi tukadukorera data ishimwe reka bibiri yawe none twiteka ryose turusabe twizere ko bibaye mu izina rya yesu kirisito w'i nazareti amen turashima yuko uru rugendo turimo aho tugeze uyu munsi
twabifatanyije iyi cyacu twakoranye ibintu turabizi ko mwadusengeye tuzi n'abandi badusengeye abasengeye u Rwanda rwacu abasengeye ko amatora azagenda neza abasengeye akarere k'ibiyaga bigari kacu ntabwo rero natinda cyane mu bindi bintu ni uko impamvu byashobotse ni uko dufite imana iturinze kandi twese turabyemera ko imana ibanye natwe kandi imana ituragiye kandi imana ituregeye abantu bashobora gutekereza nk'uko bishop yabivuze ngo kuki dushima cyangwa turongera dufata umwanya wo gushima amatora si ibintu bisanzwe abantu batuye mu bihugu by'i Burayi amatora araba buri munsi barashimira iki kuki dushima abantu baratoye babyarangiye batuye mu mukuru w'igihugu cyabo birarangiye akazi ntigakomeze ntibisanzwe hano baratora bugacya bakajya ku kazi cyangwa bagatora amatora ntagihe cyo atanga bakongera bagahamagarwa bakongera bakagaruka bakongera bagatora hari nko kubatora bikamara igihe bataragera guverinoma amezi umunani ibyo bihugu murabizi ahandi burayi muri iri rugo ibihugu bikamara iminsi ingahe bidafite ubuyobozi hari n'ahandi bagira amatora akananirana ingero ni nyinshi akasubirwamo hari n'aho binanirana kugira amatora ibyo byose ingaruka ziba nini cyane ziba nini kuri icyo gihugu ziba nini ku bene gihugu ziba nini no ku baturage ibivamo ni ibintu bibi cyane bishobora kugira ingaruka kuri buri muntu uwo ari we wese mu kinyarwanda baca umugani ngo umwanzi agucira akobo imana ikagucira akanzu kubona twicaye uyu munsi aho turi hano muri iki gihugu cyo mu Buholandi hirya no hino ku isi no mu Rwanda kubona dutekanye dufite aho tugeze uyu munsi ntitugomba kwibagirwa na rimwe aho tuvuye aho twavuye abantu baduciye umwobo abantu baduciye umwobo ngira ngo murabizi abanyarwanda barabizi abantu baciye umwobo bamaze imyaka 30 bacukura umwobo wo gutaba u Rwanda wo gutaba abanyarwanda rwo baracukura ndetse bajugunyamo abantu bamariramo abantu ariko nk'uko nyakubahwa perezida wa repubulika perezida Kagame yabibabwiye byambara bikurikira yaravuze ati baracukuye baradutara ariko ntibari bazi ko turi imbuto ishibuka nk'u Rwanda rero twarashibutse nk'abanyarwanda twarashibutse abanyarwanda banze ikibi barwanyije ikibi abanyarwanda bashyizemo imbuto nshya u Rwanda rumwe abanyarwanda bamwe bazira ivangura amoko akarere bazira ivangura tugu niba rero hari abantu bacukuye umwobo bashaka gutaba u Rwanda uyu munsi u Rwanda rukaba ruhagaze dufite aho tubikura nk'uko umudage yabivuze uko twaba tumeze twese icyo twaba dukora cyose dufite imana iturebera si byo imana ishimwe cyane dufite imana iturebera ni uko mpamvu ibyo tugezeho byose tugomba kubishimira imana ibyiza tugezeho byose turashimira imana turashimira imana uyu munsi yuko u Rwanda ruri sefu ruratekanye rufite amahoro
urwanda ruratera yaduhaye ubuyobozi bwiza yaduhaye ubuyobozi bwiza ariko rero baravuga nanone ikinyarwanda ngo imana ifashe uwifashije imana ifashe uwifashije imana yaradufashije kuko twashoboye kwihitiramo ubuyobozi twifuza twashoboye kwishakamo umukandida abantu bifuzaga watugeza ku byo twifuza cyangwa umukandida uzatuma dukomera ku byo twagezeho tukabishyigikira tukabishimangira tukabirwanaho kugira ngo hatazagira uza kubitwara urubyiruko tutaramutse tubigishije imana urubyiruko tutatwigishije imana urubyiruko tutatwigishije amateka yacu yaba y'u rwanda yaba yabeje yacu urubyiruko turamutse tutabereze ibyo abayobozi babi bakoze urubyiruko tutarwereka ibyo abayobozi beza bakora ni ukuvuga ngo twaba twubakira umucanga ibihugu byacu cyangwa igihugu cyacu cyazamera nk'ibindi duhora tubona hirya no hino niyo mpamvu muri iyi minsi wenda ndaza no kuyabwira tuzongera tubasabe wenda tuzagire n'umwihariko no gutekereza no kuganira icyo iyi cacu yafatanya natwe n'abanyarwanda n'abandi bose gukorana n'urubyiruko turaza kureba gute turaza kwigisha gute urubyiruko kumenya imana gukunda imana ariko nanone gukorera igihugu kumenya imana ugakunda umuvandimwe ukubaha umuvandimwe ukubaha uburenganzira bwe ukamenya ko hari aho mutandukaniye ariko mukamenya ko hari aho mwuzuzanya ukamenya yuko umuntu wese afite uburenganzira ku buzima ariko nanone ukamenya yuko ugomba guharanira yuko ibyo twageze nk'urubyiruko uyu munsi ibyo turimo twubakira mugomba cyangwa urubyiruko rugomba kuzabirwanaho